Hari kuwa mbere nko mu masaa yine ya mu gitondo, ubwo umusore witwa Karoli ufite nk'imyaka 22 yari yicaye afite agahinda kenshi, arimo yivugisha, urebye yasaga n'uwitotomba. Nuko Bosco, umugabo w'umukire ufite nk'imyaka 50, amucaho, nuko aramubaza ati wababajwe n'iki Karo? Karoli ati ni ukuri siniyumvisha ukuntu ndi umukene, dore abantu bose bagiye ku kazi, njye ndi hano nicaye, mba nshaka no kwikorera, wenda ngatangira ka business gaciriritse, ariko rwose nabuze igishoro, ndi umukene rwose pe, ubukene buranyije. Bosco yamurebye asa n'utangaye, aramubaza ati ubukene kandi nduzi uri umukire? Nukuru uri umuherwe ahubwo, ntangajwe no kubona wowe utabibona. Karoli ngo abyumve yararakaye cyane, maze akankamira Bosco ati ubwo ushatse gusobanura iki? Bosco niko kuza yicara iruhande rwa Karoli. Karoli ubwo yari yicaye ku ntebe y'urubaho ya indi bitambitse imwe twita ban, araza amufata ku rutugu atangira kumuha ingero, aramubaza ati tuvuge ko haje umuntu akaguha miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda, ariko nawe akagukata udutoki tubiri akadutwara, ese wabyemera? Karoli ati reka reka sinabyemera. Bosco arakomeza ati reka tuvuge ko none haguhaye miliyoni 10 ariko akagusaba ko wamuha akaguru kawe akagaca akakajyana, wabyemera se byo? Karoli araseka ati nyumvira ye, wowe se urumva nabyemera? Ashkwida. Bosco ntiyarekeyeho, arongera aramubaza ati reka tuvuge ko noneho aguhaye miliyoni 100 ariko akagusaba ko wareka akagukuramo amaso akayajyana ugasigara uri impumyi, ibyo byo wabyemera? Karoli ariyumvira ati reka reka rwose. Bosco ati tuvuge ko noneho aguhaye miliyari, ariko agahita guhindura umusaza rukukuri w'imyaka 100, ibyo byo wabyemera? Karoli atashwida. Bosco arongera ati noneho aguhaye miliyari 10 ariko akakubwira ko nuyafata uhita upfa, ibyo byo wabyemera? Ubwo ibyo byasekeje Karoli biramusetsa, araseka cyane, maze aramubaza ati se umpaye miliyari 10 ngahita mpfa nayamaze iki, nayarya ryari se? Ubwo Bosco yahise yumva neza ko isomo yashakaga kwigisha Karoli riri bufate, yumvise ko yashyizeho umusingi wo kuza kumuha rya somo yashakaga kumwigisha. Nuko aramubwira ati ibyo ni byo nanjye nakubwiraga rwose, ufite ubukire burenze miliyari 10, kuki ukomeza kubabara uvuga kukena? Abonye Karoli atarabyumva neza arakomeza aramubwira ati buriya rero igishoro cya mbere ni ubuzima, igihe cyose ugihumeka uba ufite ubushobozi bwo guhindura ubuzima bwawe, yewe niyo waba ukiri umukene uba ufite ubushobozi bwo guhindura ubuzima bwawe, rega burya byose ni mu mutwe kuko n'ubukire tuvuga ntawe ubuvukana. Rero Karoli reka kuganya, haguruka ukoresha amahirwe ufite yo kuburyo, shaka ikintu ukora kuko uriho ufite ubuzima. Kuva uwo munsi Karoli yatangiye gushaka ikintu akora kandi rwose yarakibonye. Isomo ry'umunsi, wowe ni ikihe kintu wakwishimira mu buzima bwawe bigatuma utangira kugera kuri byinshi? Kuba uriho ni igishoro, witegereza ngo hari undi muntu uzaza akagira ikintu aguha, oya atangirira kuri icyo. Kuba uriho kuba hari utuntu dukeye uzi kufite, utwo ubwo bumenyi bukeye uzi kufite buhereho unkwijeje ko nyuma y'igihe runaka uzasanga hari ikintu wagezeho. Ibintu byose bihera ku kantu gatoya, tekereza ku kuntu utera akabuto mu murima kakavamo igiti kinini. N'ubukire rero, amafaranga wifuza, ibyo wifuza kugeraho byose bihera ku kantu gato, koresha akantu gato ufite, byaba umwanya, ubwo buzima utekereza ko ari buto, ubwo bumenyi wize, icyo kintu uzi gukora wumva wishimira gukora ariko utazi uburyo wakibyaza inyungu, shaka uburyo wagikorera abandi bantu ukibyaza inyungu, nkwijeje ko rwose uzabona inyungu ukagera ku cyo wifuza cyose. Tangirira ku kantu utekereza ko ari gatoya, uzagera ku bukire nyabwo wifuza.
Thank you.